Guhera ku munsi w'ejo tariki ya 7 Mata 2025 u Rwanda ndetse n'isi yose turunamira inzirakarengane zaje Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 akaba ari icyunamo kigomba kumara iminsi 7 ndetse n'iminsi 100 twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Muri iyi ncamake rero turangiye kuza kukugezaho amakuru ndetse n'amateka y'umwe mu babaye intwari z'u Rwanda mu guhagarika ndetse no kurwanya ingengabitekerezo ndetse n'ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside, ari we Uwiringiyimana Agatha. Akaba ari umudamu wagaragaje kurwanya ndetse no kurwanya agatsiko k'intagondwa z'abahutu zashakaga gutegura Jenoside ndetse no kwishyira mu bikorwa, akaza no kubizira, akaba ari na mpamvu yashyizwe mu ntwari z'u Rwanda. Ubundi Uwiringiyimana Agatha yavukiye mu cyahoze ari Perefegitura ya Butare mu gace ka Nyaruhengeri avuka tariki ya 23 Gicurasi mu mwaka w'1953. Uwiringiyimana Agatha yize amashuri yisumbuye muri Lycée Notre Dame de Citeaux i Kigali, aho yakuye impamyabumenyi mu mibare ndetse n'ubutabire. Yize kandi mu yahoze ari Kaminuza y'Inkuru y'u Rwanda, aho yabonye impamyabumenyi mu by'ubutabire. Hanyuma ajya kuba mwarimu ku Kibuye, ubu ni mu ntara y'Uburengerazuba mu karere ka Karongi. Mu mwaka w'1975 Uwiringiyimana yashyingiranywe na Barahira Ignace, babyarana abana 5 barimo abahungu 4 n'umukobwa umwe. Aho mu 1986 yiga muri Kaminuza y'u Rwanda yashinze koperative yo kuzigama ndetse no kugurizanya mu bayobozi n'abarimu bagenzi be bo muri Kaminuza y'u Rwanda. Iki rero kikaba ari ikintu cyatumye amenyekana cyane, bituma amenyekana mu buyobozi bukuru bw'igihugu, ahita anazamurwa ajya gukora muri Minisiteri y'Ubucuruzi mu mwaka w'1989. Uwiringiyimana Agatha rero yabaye minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye nyuma yo kwigisha muri Kaminuza y'u Rwanda i Butare mu ishami ry'ubumenyi, icyo bita science. Hanyuma kwiga no kwigisha amasomo ajyanye n'ubumenyi ni bimwe mu byagarukagaho n'itangazamakuru ry'icyo gihe, kuko rubanda ntago rwiyumvishaga ukuntu umukobwa yabyiga akabishobora ndetse akabasha no kubyigisha. Amaze rero kuba minisitiri w'amashuri abanza n'ayisumbuye mu mwaka w'1992 yakuyeho gahunda y'iringaniza mu mashuri hashingiwe ku moko, ahubwo hagashingirwa ku manota umunyeshuri yagize. Mbere gato y'urupfu rwe yibukirwa ku nama y'igihugu iharanira amajyambere, Conseil National de Développement CND, ariyo nteko y'ubu ubwo abanyarwanda n'amahanga bari biteze ko Perezida Habyarimana ashyiraho guverinoma ihuriweho n'impande zose nk'uko amasezerano yarusha yabivugaga, maze Habyarimana akabihindura agasohoka mu nteko atavuze. Aya masezerano rero yarusha yari yasinywe tariki ya 4 Kanama 1993. Uyu rero Uwiringiyimana Agatha yakomeje gukomeza abwira leta ya Habyarimana ko ikwiriye kubahiriza amasezerano nk'uko yasinywe, ariko kandi umugambi wo gutegura Jenoside ukomeza gutegurwa. Hanyuma mu gitondo cyo ku itariki 7 Mata 1994 nibwo yaje kwicwa mu buryo bubabaje, hanyuma yicwa hamwe n'umugabo we, bishwe babanje gukorerwa iyicarubozo mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ubu hasigaye abana babo 3. N'ubwicanyi rero bakorewe mu ijoro ryo ku itariki ya 6 rishyira iya 7 Mata, bwakurikiye ihanurwa ry'indege ry'uwari perezida w'u Rwanda Habyarimana Juvenal. Icyo gihe rero Uwiringiyimana n'abandi bayobozi bakuru batavugaga rumwe n'ubutegetsi bwariho bahise batangira kwicwa, inkuru mbi itazibagirana mu mateka y'u Rwanda. Uwiringiyimana rero Agatha niwe warwanyije byeruye umugambi wa leta yariho muri ibyo bihe yateguraga Jenoside yakorewe Abatutsi, aza no kubizira, akaba ari nayo mpamvu yashyizwe mu ntwari z'u Rwanda. Mbibutse ko uyu Uwiringiyimana Agatha yari yagizwe minisitiri w'intebe w'u Rwanda kuva tariki ya 17 Nyakanga 1993 kugeza yishwe muri Mata 1994. Uwiringiyimana Agatha rero akaba yarashyizwe ku rutonde rw'intwari zo mu rwego rw'Imena.